mfite ariko mbabaye nuko ukuma nacyo nacyo nkuze pese ibyo mbaba nuko ntumbabaze nuko nacyo nakimwe nkuze nuko nacyo ndandi kwirirwa Nimero za murenzi bibeshyeho umubare wa nyuma wakwegereye merasi nubwo numvishe ko amakuru mfite mwe na murumuna wawe mushaka kumukubita ariko kumukubita ntibivuze ko wakamwegereye ukamubaza ngo uburyo babanye ndumva ibyo byaba byiza mbere yo kumukubita kubundi undi nuwaye uri gatumwa cyangwa ntabwo ndi gatumwa ndagusabye mbabarira ureke kwinjira mu bintu byo kuba wajya kubwira Toni yuko uriya mugabo atari musaza wa Nuzo wa Beti turumvikana ntabwo nabura kubimubwira kuko wibeshyeho gatoya ukabimubwira ho gatoya ntabwo wararaho Se chibi wey turumvikana kuko wibeshyeho gatoya ukabimubwira ho gatoya ntabwo wararaho kwisi kuba kintabimubwira wapfa mu masegonda mbese nibuze ukuntu urutoki rwakira biranya ikarufata ukayita uruzambya kandi urutoki ubona rwawe rukomeye nawe niko byagenda wowe wayitura abantu mu byanya ariki kigabo na Ton ninde guhemba ye bose wanje ni umpemba ninde se ariko ngende kukugira inama ese reka nkubwira ari ubu nakubwira ngo cari ambizi yuko ari icyo bari nijoro uri bugende ukakigwamo akubundi birashoboka ngo mu magambo se wambwiye uyambwire mu magambo abiri tavuze amagambo nk'ijana arine hari umuntu twa duturanye yagiye kwicimbwa ye abona kuyiniga ntari bubashe afata ikoma ashyiraho inyama yaracukuye umwobo imbwira agenda igiye gufata ya nyama irimo kwihuta urabizi ko imbwa ibihumurira igiye kuyifata ihitigwa mu mwobo muri wa mwobo wa musaza atazana igitiyo ahitaba ireba uko nguko ari nzima nibyo nanjye nzamukorera dore ikintu ndimo ndagira ngo mbabarire mfashe Arine uriya biriya bintu ubiceceke ubibike ubimere no munda utazabwira Toni yuko uriya mugabo atari musaza wa Beti nkubwiza ukuri rero tega amatwi unyumve ngiye kujyambure kubivuga Toni ntagomba kubimenya Emerance ntagomba kubimenya ibi bintu bigomba kutugumamo twa ubwacu sibyo mvi imbere aloma bebe bimeze bite sha nanjye meze neza nta kibazo oh sha igifu se kiri kugenda nyine gikirama gakeya yego wansuhuje se bizo mira ndeba cyane nari nzi ko burya nari ngatanga impamvu utajya ugira inama murumuna wawe inama simeze gute kandi inama imeze gute ubu kuko utangiye kujya wirirwa ku matelefone reba inyogosho yawe reba iki ibintu byose usigaye warahindutse nari ngatanga impamvu none se ugira inama murumuna wawe ibyo se bihuriye nibyo vuze bihurira hehe bose umva n'ahantu bihuriye inyogosho telefoni ndumva bincanze nemerewe kuvugira kuri telefoni nemerewe kuvugana n'uwo nshaka ewana rego wibuke ko mfite n'umukunzi genda tereza umukunzi wawe ntabwo mbyanze sina na byanze imyaka mfite irabinyemerera mu gihe nyacyo kubera siti ngo inyogosho aya ni amafaranga ibi ni ibishoro byanjye weba ibi ni ibishoro byanjye mba ni amafaranga yanjye mba natakaje nayahe se amafaranga kuko mbona twirirwa ntangana n'akazi ugira ni nagusaba amafaranga ngewe njye ndinjiza ariko ngiye ndakora ndinjiza ujya wirirwa uryamye ugira uko wirirwa uryamye usuze uko ariko n'abandi birirwa baryamye ntabwo nawe mbizi gusa n'inama nakugiraga wowe uri umuntu mukuru wakagombye gukora nyine ibintu nyine by'abantu bakura wari wamfite ukuboko tugenda ati ngo umwana wa ngwino tugere ngewe ndi umuntu mukuru se wari ubibona n'igihagararo kwera hakemera se urabona nta bintu murimo uwo ari murumuna wawe ari nawe n'umwese ndi kubona ari kimwe kandi mera ureko nyiyenzaho
wavuze ikintu kiri kukugenza ikintu kigusoya anga ubundi mara ni inama ni inama mba nkugira na nama yawe nyeneye na nama yanjye reka nkubwire ari wowe na murumuna wawe sha mva ni hazabura umwe muri mutwarinda Nuze awa wabyaye bakeya Nugire ngo ikigari Nyine wowe wabyaye bakeya Nugire ngo ikigari banza itonda umva byo mubwira niyo mpamvu nanye mba ndimo mbabwira ibindi bibi byose Nugire ngo ikigari hameze nko mucyari iwanyu Nibe no mucyari iwanyu ngo ngo intango kubyara Nuse wowe ntago ubyara Ikigari hano reba Namuzi kurusha ushaka mu buhungu n'umwe wagutera indanga zagutwara Azabire Nyine wowe abo mwakundanye baraguye mucyari ko ngewe abadukundana hari cyo bamariye kandi ndabizeye yego aha reka turebe tegereza uzabibona rwose negereze turi kumwe nta kibazo nokumeza ra kunkurikirana woza kunyumviriza hato nato tutazashwana ngewe sinkunda umuntu unyumviriza yesu urabona twashwana se ngewe urabona iyo manjwe yanyu n'abanyakora mwe nayo na kintu n'abanyakora mu rwose gusa nimo zatinda kubona ko mwibeshye nta kibazo ibyo muri gukira nabyo ntago mubize eh okay nakubonye numbonye ha kane zaniye myenda nifurire komeza muri ama telefone nye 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 sho ngutwita ito ngomba mbana udashaka kumva ngize na mayi bwo kuba mubonye nta wundi muntu uri hano nabona ko ngo yajyanye na mukuru wanjye ku isoko mrasa na sinziye bagiye kuzerera ariko hari inama nshaka kukugira imwe ntabwo ari ebyiri ni inama imwe ahasigaye nuyumvira waba ukijije ubugingo bwawe nutanayumvira kandi ibyo biba bikureba ndaba nkarabira imbere yawe inama iravuga gute urabona hari icyaha bakugeretseho kivuga ko gisa ngira ngo ujya kugeza ntabwo ubizi ndabizi ibyo kurabizi neza ku isaha itigeze uyiga ibyo ndabizi kandi nanjye ndabizi neza kutigeze uyiga ariko abandi bo bazi ko wayibye biriya byakozwe kugira ngo werekwe ko ejo cyangwa ejo bundi wafungwa uzira ikindi cyangwa utazi ese bije wambabariye ko mpingenzi ukava mu Rwanda ukagenda ugasura iwanyu mu Burundi niba ushaka amahoro niba ushaka kurengera ubuzima bwawe uracyafite ubuzima bwiza tona afite amafaranga arengeje ayo ufite kandi ikindi tona azi ubwenge ejo yagufungishwa ukaburira muri gereza cyangwa se ukababurirwa irengero ugashimutwa n'abantu utazi gusa icyo nkwemereye cyo ni uko njye najya nahaganira na Toni nuramukunyemereye ko ufashe umwanzuro wo gusubira iwanyu ngendagenda nganire na Toni tugushakire tike sibyo ugende ujye iwanyu ubu utazagaruka utagira ngo uzagenda uhite ugaruka kubera ko ari amabanga ubitse ni amabanga akomeye cyane urabona natwaye umugabo w'abandi umugabo wa mukuru wanjye iryo ni ibanga nanjye ubwanjye ntakemera kurijya hanze urumva kuri Toni wowe ni agatangaza ntabwo yatuma ubivuga aho ugira ubivuge urwo rurimi yaruca rwose akarumara ari ndikumva wowe uri gusa nk'umuntu ushaka kuvuga ati nimve mu gihugu ariko kuva mu gihugu cyawe ntabwo nkwirukanye sinjya kikuzanyemo nyine ni ibyo numva uri kuvuga uko wabivuze ko nava hano uri kumva jyewe nakubwiye ngo ifoto zanyu
video zanyu zibibi mwakoze nije nzifise kuba nzifise rero nanje nanje ubwanje nabuze umuntu numwe nazereka nanze kuzerekana umuntu numwe kugira ngo hatagira ibintu bijye hanze ndangire ndabasaba ngo ibibi mufite muri gukora mufate emerance mufate na beti mwirege kubyo mwakoze ariko warwaye mu mutwe urabona nje wari neza njye gupfuka kamera emerance mubwiye ko naryamanye na musazawe ibyo nibyo nibyo tari kwemera urwaye kujya gufukama ukirege ukava ibyo wakoze noneho nanje nkabona kujya foto kuyisiba cyaya ama video nkabona kuyajigunya ariko mugaye mutari kunyemera ibyo bintu nta kindi nakora izo ni inzozi uri murarota sinteze n'umunsi warimo kujya kwemera ko nasambanye n'umugabo w'abandi natana ntiyabyemera nanje aho kugira ngo nzapfe ntashize ukuri hanze sinabishobora se koko nkomeze nizere fofo uyu mugore nkomeze mwizere hawe nako natari kugira ngo nyereke ko akwiriye kwizerwa ako bitewe n'uko muzi uko natava kwizima biragoye ko namwizera ngo musiga hano mu rugo sina nabuze ubwenge bigeze ko none ari no kunsana ikintu kigoye kumuzanira umwana ngo nibwo yatuza si ibintu arumva byashoboka ahubwo ni ngomba kubyitondera kubyitondera kabisa. Kunsi wa filme nyarwanda umva ko warege nyinshi uyu mwaka tukuzaniye filme cyashya yitwa Isomo yitwa Claudine ariko yise koko mu cyaro abahungu bose baramukunda ariko we yarabyanze atazarongorwa n'umusore uvuye muri Amerika aho utazanye isuka ngo uzudufashe undi mwana nagureba uburyo ari gukora ubona nsa namwe ku buryo nyinza kwirwa muri no muri no wino bifumbi ngo uri mwiza urabona ndi kuri level yabyo ku rundi ruhande Blaise numuteka mitwe agenda beshya abakobwa kare umukire kuyavuye muri Amerika akaba rya amafaranga Nzo atamuru. Ariko nubu nuburacyateka imitwe. Calm down ariko. Ese ko huye na koko biragenda bite? Ese koko namenye ukuri yuko ari umuteka mitwe byo bizagenda bite? Kurikirana ni filme iri guca kuri YouTube channel yitwa Bobo TV 250. Ubu wa mbere mu kwireba kuko aka kanya tuvugana. Igishe cya mbere cyahageze. Mama, mesire, wowe bayi wabo hako.